Yesu nashimwe cyane inshuti z'Imana ndabasubije mu izina rya Kristo nk'ibisanzwe nitwa Pasteur Placide ndashimye Imana cyane yongeye kuduha akanya ko kugira ngo tugane ijambo ry'Imana ni igihe cyiza kandi cy'igikundiro ni igihe Imana ibiduhaye umwanya wo kugira ngo twirefreshinge tugire ibyo dushyira hanze tugire ibindi twinjiza kandi ibyo twinjiza ni bidufite umumaro ku buzima bwacu yo gusa no gukora subscribe aho ngaho hasi no kuri ako kazogera ugakandaho kandi ukafasha gusharinga hirya no hino kugira ngo ijambo ry'Imana twigisha ribashe kugera ahantu henshi hirya no hino hatandukanye Imana igumugisha rero Masa nkanga rero tugiye kuganira nanone ijambo ry'Imana tuvuganire ku ijambo ry'Imana tureba uburyo Imana igibasha gukora ibintu abantu batakikaga ko bishoboka iby'Imana ikubaka ikindi kintu umuntu atakika ko gishobora kubaho ndetse ikazura ibigaragara nk'ibyapfuye ku buzima bwawe hari ibintu byinshi bigaragara ku buzima bwawe nkaho bitakiriho hari naho abantu bajya babona ko ubuzima bwawe busa nkaho bwazimye ariko Imana ikagaragaza ko bushobora kubaho naho bwawe ugeze ahantu bugaragara nkaho wageze kure Imana yakoze igitangaza igihe yazuraga Lazaro rero amaze iminsi ine mumva apfuye ariko Kristo aravuga ngo nimwizere Imana ngo muraza kubona ukuboko kw'Imana niko yabwiye Maria na Marita rero muri aka kanya nk'aka ndagira ngo tugane ijambo ry'Imana wumve icyo Imana ivugana natwe kuri uyu munsi wa none Imana iguhe umugisha cyane turaza kuganira ku magambo turibuze gusanga mu gitabo cya Ezekiyeli ibice ni 37 turahera ku murongo wa 3 umurongo wa 3 niho tugiye guheraho haravuga ngo maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufa yabasha kongera kubaho ndamusubiza nti mwami w'Iteka ni wowe ubizi reka tube turekeye ahangaha Ezekiyeli umunsi umwe ngo ijambo ry'Imana ryaramumanuriye mumanura ahantu mu kibaya rimugeje mu kibaya ngo asanga ari amagufa yari yarumye noneho ngo ijwi ry'Uwiteka riramubaza ngo mbese mwana w'umuntu aya magufa abasha kongera kubaho akaba mazima noneho Ezekiyeli umunyabwenge cyane aravuga ati mwami w'Iteka ni wowe ubizi nge ntabyo nzi kuko sindabibona ariko ibyo ntarabona wowe bifite mu biganza byawe hari ibyo ntarumva ariko wowe ushobora kubikora arangije hepfo gatoya ntago ndibuze kubyinjiramo cyane ngo Imana Uwiteka aramubwira ngo hanura warangije arahanura amaze guhanura ngo imiyaga ituruka ngaho amagufa aragenda buri gufa rijya kuryaryo arakomeza arahanura haza imitsi arakomeza ahanura haza inyama arakomeza ahanura hajyaho uruhu ngo bisigara ari intumbi warangije arongera ngo arahanura umwuka ngo imyuka ituruka mu birere bine ijya mu mazu y'abantu baba bazima aha rero nsomera ijambo ry'Imana nasanze Uwiteka azi ibyawe hari ibyo uteka ko atazi hari ibyo ubona yuko atazi hari ibyo ubona yuko nta kintu yabikoraho ariko Uwiteka iby'ubuzima bwawe bwose arabuzi ushobora kuba muri iki gihe ugaragara nk'amagufa yumye mu buryo bw'umwuka ushobora kuba ugaragara nk'amagufa yumye mu buryo bw'umubiri ugaragara nk'amagufa yumye yewe no mu mifuka yawe hashobora kuba haramaze kuma nta kintu kirimo ariko Uwiteka azi icyo abasha gukora umunsi umwe azohereza umuhanuzi ku buzima bwawe umunsi umwe azohereza umuntu ubasha kugira ijambo avuga rihindura ubuzima bwawe ashobora kuvuga ati dore akazi ngakari ashobora kuvuga ati dore umugisha nguri ashobora kuvuga ijambo rimwe gusa ijambo rimwe rivuye ku Uwiteka iyo Uwiteka yohereje umuntu ku buzima bwawe abasha kuvuga ijambo ku buzima bwawe rigahindura ibintu bikomeye cyane bya bindi bimaze imyaka 10-20 ijambo ry'Uwiteka rishobora kuza ku muntu utabyara akaba umubyeyi nkuko ryageze kuri Sara rikamubwira ngo umwaka utanga iki gihe ngo uzabuhetse ngo Sara araseka ngarwana ariko ngo ibingi ntago bishoboka none Uwiteka bazabura hamwe ngo se ngo kuki Sara asetse ngo Sara avuga ngo yango ntago nsetse ariko umwaka ngo igihe kigeze Uwiteka yari yavuze Sara arasama abyara umwana amwita Isaka igihe kimwe kigeze umuntu bita Hana arasama abyara Samweli ubwo rero wumva ni igihe cy'Imana kigeze hari igihe kigera tukaba nk'amagufa yumye ngabangaragara nk'amagufa yumye ukagaragara nk'amagufa yumye umuryango mu miryango ukagaragara nk'amagufa ariko iyo haje ijambo ry'Uwiteka icyo ubura rero ni iki ni ijambo ry'Uwiteka kugira ngo ribashe kugira ikintu rihindura ku buzima bwawe ariko uyu munsi wa none naje mpagaze mu mwanya w'ijambo ry'Uwiteka uko ijambo ry'Imana rigaragaza ko Yesu ari we jambo kandi ijambo akiva ku isi avuga ngo mugende mubwirize amahanga yose abazizera muzabatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera uyu munsi wa none rero ndagira ngo wakire ijambo ry'Imana byo gukira ahari mu mubiri wawe haba hari ahantu humye hatakimeze neza ariko Uwiteka abasha kohereza umuhanuzi ndohereza ijambo ry'ubuhanuzi uyu munsi ku buzima bwawe ngo ubuzima bwawe buhinduke ndohereza ijambo ry'ubuhanuzi uyu munsi ku buzima bwawe ngo imbaraga z'Imana zinjire mu buzima bwawe ndohereza ijambo ry'ubuhanuzi uyu munsi ku buzima bwawe ngo ahakunaniye kugira uyu munsi wagere mu izina rya Yesu Kristo kuko Imana nibasha guhindura iby'abana b'abantu batakora ibyo imiryango itagukorera inshuti zitagukorera ibyo babandi wumva yuko bashobora guhindura ikintu ku buzima bwa batagukoreye Imana ibasha kugikora natangaye cyane nsomye rino jambo ukuntu umukozi w'Imana yavuze ngo Uwiteka ni wowe ubizi ibintu byose rero nge ntazi
ibyo mama wawe atazi, ibyo so wanyu atazi, ibyo nyoko wanyu atazi, ibyo inshuti zitazi, Uwiteka arabizi neza, arabisobanukiwe, azi icyo yabikoraho. Hari icyo Imana igambiriye gukora ku buzima bwawe, ahari mu buryo bw'umwuka. Hari igihe kijya kigera abantu bakagabanyuka mu buryo bw'umwuka, ariko Uwiteka akabaza impamvu. Hari igihe kijya kigera krizi kaza ku muntu, ariko Uwiteka akabaza impamvu. Hari igihe kijya kigera ibintu bikaba bitagenda neza, ariko Uwiteka akabaza impamvu. Hanyuma rero ndibaza ko nawe ukwiye kumva yuko Uwiteka ibyo ababizi. Ndiko umukozi w'Imana yasubije aravuga ngo ese aya magufa yabasha kubaho? Ariko aramubwira ngo Uwiteka, mwami Uwiteka niwe ubizi. Yanze kubana jyuwa, ariko abantu b'iki gihe rero igituma ibintu byabo bitagikunze gukoreka neza ngo bigende uko bikwiye kugenda, bashaka kumenya iby'Imana yagakoze mu mwanya w'uko bakaretse Uwiteka akaba ari icyo akora. Ubu ni ukuvuga ngo iyo aze kuvuga ngo ndabizi byakunda, ntabwo yarabizi, nibwo bwa mbere byari bigiye kubaho. Ariko avuga ngo Uwiteka niwe uzi ko bishoboka. Yavuga ngo aya magufa abasha kubaho, oya ntabyo nzi, ariko wowe urabizi. Nawe rero ushobora kuba utazi imbere yawe, ushobora kuba utazi ibiri imbere, ushobora kuba utazi ibigutegereje, cyangwa kuba utazi imitego Satani aguteze, ariko Uwiteka arayizi. Icyo nicyo ugomba kukimenya. Niba yizi rero, Uwiteka niwe uri buze kukubwira icyo gukora kugira ngo usohoke muri iyo situation urimo. Ushobora kuba uri muri situation igoye mu buryo butari bumwe, ushobora kuba cyane ikintu kibabaza ndakizi, inzara iraryana ariko n'umubiri uraryana. Niyo mvuga ko inzara iryana ndayizi, niyo mvuga uburwayi ko buryana nabwo icyo ndabizi. Ibyo byose ibyo bintu uko ari bibiri bibabaza umuntu, bikaba byatuma ava ku Mana. Ariko n'amagufa yumye yaravuga ngo uku niko mbasha guhindura ubwo bwoko bwa Isirayeli, abasha bongera kubuka babuzima. Nawe rero hari ibyawe byapfuye, birenze gupfa bigira ubwo biba amagufa. Noneho ya magufa agera ku kigero cyo kuma. Uri kumva amagufa niba yageze ku kigero cyo kuma, ubwo ni ngo nta kindi nta bindi byiri ngo hari ijambo riva ngo haracyariho ibyiringiro bw'igiti cyatemwa ngo kibasha kongera gushibuka, ariko hari aho kigera ngo kikanamungwa ye n'imizi ikamungwa. Ariko niyo bigeze aho ngaho rero, hari amakorasi twara dukunda kuririmba turimo dusengamo, na nyuma ya zeru irakora. Urumva, na nyuma ya zeru ni ukuvuga ngo na nyuma y'umubare ibasha gukura y'umuntu. Ariko ibaze Lazaro kumara iminsi 4 mu mva, barashyinguye iminsi 4, warabyimbye. Uko abantu ari babizi barazi ko yamaze kubyimba, yamaze no guturika kwa kundi nyine tuzi ko umuntu apfuye bigenda. Ariko Yesu aravuga ati Lazaro sohoka, arasohoka. Ezekiel hano arahanura, nanjye ndahanura ubuzima bwawe muri aka kanya ngo buhinduke mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ngibyo bigukandamije, izo mbaraga zikuzimu zigukandamije, ako gahinda kagukandamije, iyo mibabaro igukandamije, suko abantu bose bafite bagaragara nk'abafite amahoro ari uko isi yabahaye. Ariko mu ijuru hari Imana itanga amahoro mu mutima, mu ijuru hari Imana itanga umunezero, mu ijuru hari Imana itanga kubaho, mu ijuru hari Imana igibasha gufata wowe ndi bavuga ngo wowe byawe byarangiye, Imana ikavuga ngo ibyawe biratangiye. Mu ijuru hari Imana ibasha kuvuga ngo wowe ntaho uzagera, ariko Imana ikavuga ngo wowe uzahagera, kuko ninjye ugira aho umva n'umuntu nkagera naho mugeze, ninjye ugira icyo ndema kandi kawe nanjye ugikomeza, ninjye ukomeza. Yabwiye Abisirayeli ngo nzaheka ngo kugeza imvi zibaye, yego kandi nzaheka. Niba Uwiteka agambira kuguheka ugira ubwoba, hari umugambi Imana igufiteho, hari icyo Imana ishaka. Nubwo wabugaragara nk'ari amagufa yumye, ndagira ngo nkubwire ngo Kuwiteka byose birashoboka, Kuwiteka byahinduka, Kuwiteka Imana yakora ibintu by'ibitangaza ku buzima bwawe, ibintu bigahinduka. Ndagira ngo nkubwire ngo ntucike intege mushuti yawe, ntucike intege. Ntago ibiteye ubwoba bizabura, ntago ibitubwira yuko ibitubaza. Hari umuntu ngo hari igihe tujya duhura n'ibintu bikubaza ngo ese urakijijwe, ibikubaza ko ukijijwe ntago bizabura. Ariko gumana agakiza kawe, gumana imbaraga, gumeza wikomeze Kuwiteka. Hahirwa uwiringiye Uwiteka, kandi Uwiteka yarangiza akamubera ibyiringiro, ngo wazamera nk'igiti cyateye iruhande rw'amazi, ngo ntago azita ku gihe cy'amapfa, ntago azigera yita ku gihe cya krizi, ntago azigera yita ku gihe cy'ibibazo biriho mabariye, ariko azakomera kuko Imana nibasha gukomeza umuntu, Imana nibasha kubakamo umuntu imbaraga izatara afite. Dufite ibyiringiro ku Mana, dufite ibyiringiro kuri Kristo. Kristo yamanutse ava mu ijuru azano ku isi ku bwacu, ubwanjye no ku bwabo, kugira ngo dusurviving, kugira ngo aho tutari kwigeza, aho tutari kuzabasha gukandagira tubakandagira, ibyiringiro tutari kugira tubigire kubera iki? Kuko aduhaye ibyo byiringiro, kuko aduhaye ayo mahoro, kuko aduhaye kugendererwa nawe, kuko aduhaye igikundiro kiva ku Mana. Imana rero ikomeze guhumugisha kandi ikomeze kukwishimira aho uri hose. Ndagusabira umugisha uvuye ku Mana, kuko wishimiye kongera kumpa ikaze iwawe, kufunguye ino video ukaba uyirebye n'ikaze umpaye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana ni ryiza, rigira ahantu rituvane kagera aho ritugeze. Imana yacu rero ikomeze kukwishimira kandi ikomeze kuguhumugisha. Nk'ibisanzwe ni Pastor Placide, ndagira ngo nkubwire ngo usharinge kandi ushyiraga comment yari hasi, ugira icyo uganira natwe kandi icyo ibindi ufatanye natwe usharinga, kuko njya mbivuga Kristo yavuze ngo nufata amazi
agacuma k'amazi akonje ukasomya ku mugisha kuko ari umugisha wanjye uzagabana umugisha nk'uwo niba hari umugisha Imana iri bungenere kuko nakoze ijambo ry'Imana nawe nusharinga turawugabana kandi ntago mfite ishyari ryo kugabana umugisha n'undi muntu ntago mfite ishyari yo ko umuntu yagirirwa neza n'Imana nkuko nanjye yangiriye neza kuko byose bifatanyiriza hamwe ko tuzanira ibyiza ko turi abana b'Imana kuba abana b'Imana bituma umwana w'Imana yishimira kandi abana b'Imana bagubwa neza Imana yacu rero guhumugisha kandi ikomeze kukwishimira Imana ikomeze kukuba hafi shalom shalom Imana iguhumugisha cyane amen amen